urugo impinga nzima ya nyanza ruherereye mu kagari ka Rwesero mu murege wbusasamana mu karere ka nyanza mu masaha yo mu gitondo dusoye ababyeyi b'intwaza baba muri uru rugo mu rwego rwo kuribuka babayeho muri ibi bihe byo byokibuka ku nuroya 2 baba muri uru rugo 2022 bicaye muri saro aho barimo gusangira amateka bahuriyeho abandi bahuriyehonibafite intege nke byatumye batabasha kwifatanya nabandi navukiye niho niho navukiye kandi nabashize bari muikomn amatam ya viyediindy nyuma yo kuduha ikaze intwaza ndekezi ndetse na nyirafandi batangiye batubwira ubuhamya bw'ibyababayeho mu gukorwa ku mitima ndetse no kwibuka icwa ryababo bamwe mu ntwaza batangiye kurira mukasi kindi bonifirida warokoke mu cyahuz ari perifegitora ya gikongoro niwe ubashije kutuganiriza maze atubwira ibikomere yasigiwe na jenoside ariko nubwo nashoboye kuri ako kantu bangandaguye gatatu kose bangwita impiri ya ntambungano y'umwanzi barahonda mu gahanga n'iyi nkwabuyangingira ngo urayibona intoki za intoki wagira ngo niko navutse ni uturema zabaye uturema ngendera itako iri tako bararevunye ni uko nyuma y'uko jenoside ihagaritswe n'ingabo zahoze ari za RPA ababyeyi b'intwaza babaga mu matungo y'imiryango yabo gusa bamwe muri bo bagiye bakorerwa ibikorwa byo kubatoteza nk'uko byagendekeye umusaza ndetse iye faustin warokokiye mu cyahoze ariko ku minni rw'amatamu ahari muri kibuye njya kuhava na baraye bantera amabuye ku nzu ubwo urumva ko bashaka abakunyica ubwo iryo joro sinaryamye bakenda cyenda sinaryamye mbyuka kare mu rukerera njya mu bayobozi ariko imana inkingira ukuboko kwayo ntiyatuma binjira iyo binjira barinda babarana n'insinga ibyangira ubusimba nk'izuba mu bihe byo kwibuka aba babyeyi bavuga ko byabagoraga cyane kwakira ubuzima babayemo aho bamwe banemeza ko bumvaga bakwiyambura ubuzima kubera ubuzima busharira babaga babayemo muri icyo gihe nk'uko n'ubungubu na nonene ahangaha nyine amaherezo ni ayahe nuko ntapfa ntakomeza kubona ibibazo ndimo ntakomeza kubona ko ntarengwa njye ufite umuryango nkumva nta bushingiye nkubatwa nk'uko ntapfa n'amutekerezo ndetse n'atekeje no kubwa ni ntiri inaha bariya bakambura barakwishima kuko benshi barabafunze ariko imiryango babiri nacyo ahari mu gihugu bazagenda bakaguhandikwa muri bibiri na cumi na gatanu ni rw’impinga rw'impinganzima ya nyanza rwashinzwe na madamu wa perezida wa repubulika jeannette kagame kimwe mu byo aba babyeyi b'intwaza bavuga cyabafashije ni ukwibukira hamwe ababo bishwe muri jenoside dore ko basangiye amateka turanezerwa no kuba turi mu nzu hamwe uganira na mugenzi wawe ukumva ikibazo kirakemutse noneho bagira gutyo batuzanira utudodo tukaturinda kurangara tukibohera ukumva uduhugiyeho biriya nabyo byatugiriye umumaro gusa bamwe muri bo bavuga ko kuzanwa muri uru rugo batabanje kubyumva neza niba ufite amatungo n'iyi nka mu rugo irimo andi avuga ntago ndara ndamubwira nti nta hantu uzajya narakubwiye ngo nge naragiye fatike imoto cyangwa ndakigurisha ngura amatungo amwe yaragiza andi ari muhira ntimwanze kwinjyana kare ariko ngezeho ndatekereze abu se konjya mu bitaro nkaryamayo ayo matungo nk'ayata yewe ntizibaze kuri ubu aba babyeyi rimwe na rimwe bafata umwanya bakabyina kuko kuba hamwe ari kimwe mu byabagaruriye icyizere cyo kongera kubaho nyuma yo kugitakaza kubera gusigara iheruheru ku ikubitiro barashimira ubuyobozi bukuru bw'igihugu budahwema kubakorera ibyiza kuko nawe afite ibiro mirongo itanu ubu mfite mirongo irindwi na bitanu nubwo byaba bikomeye ibyo muri mirongo irindwi na bitanu byavuye ku kizigaho byavuye ahangaha byavuye ku matanywa ahoraho byavuye ku byo kurya byavuye mu kumvuza ndwaye uko mfashwe na gatoya bahita banjyana kwa muganga imodoka ihari banjyana i butare bakanjyana i nyanza bakanjyana na hamwe ndahagarara ntagiye kwivuza Jeannette na kagame barakagira amahoro nibo baduhaye kukumererwa neza mberewe neza pe mukakarara karahese ni umuhuza w'ibikorwa buri imhinga nyanza ashingiye ku bikorwa aba babyeyi b'intwaza bakorerwa mu kubitaho umunsi ku munsi avuga ko byatumye babaho batikanga icyakongera kubahungabanyiriza ubuzima bwabo mu mfuruka zose mu by'ukuri ibintu byose bikorerwa aba babyeyi b'intwaza mu ngeri zose haba mu mibereho ya buri munsi haba kubatunga habaho amazu bawubakiye yewe n'ushaje kugira ngo aherekezwe ibyo bintu byose ni ibintu byashyubije agaciro ababyeyi kandi birabubaka ndakubwiza ukuri hari aho ubonuka avuga uti iyo uhitaba leta y'ubumwe iyo uhita abonye kuva perezida wa repubulika na madamu ese uwo wababyeyi baba ari hehe urugo impinganzira ya nyanza rwatashywe ku mugaragaro na madamu wa perezida wa repubulika jeannette kagame tariki ya gatatu z'ukwezi kwa karindwi bibiri na cumi na gatanu iki gihe rwatujwemo intwaza makumyabiri n'umunani abasaza batanu n'abakecuru makumyabiri na batatu baturuka mu turere twa nyanza kamonyi gisagara bugesera ndetse n'akarere ka nyagatare uru rugo rw'impinganzima ya nyanza ni urwa kabiri ruri mu ntara y'amajyepfo inyuma y'uruherereye imubumbano mu murenge wa mukura mu karere ka huye Intwaza ni izina ry'aho ababyeyi bari bageze mu zabukuru bapfushije abo bashakanye ndetse bagatsemberwa abana babo bose ku buryo basigaye bonyine karegisite kabiruka televiziyo y'u rwanda mu karere ka nyanza